buya ko hano hanza showbiz bya dogereye nabonye nabonye coach Gael bitameze neza cyane ariko bidimbiri mbiri na Jimmy nabonye indi beef ikomeye ya Yagoponda ntabwo byoroshye na Emirene nabonye urageretse ok Emirene nawe najye muri sto I'm going to go to the house. Nago azamuhereza zaje itamubwiza itamubwiza ukore akamushira live akavuga ngo eh numvise amagambo yakoze yafashe video numva ariko se amagambo akomeye cyane oyo yari arimo cyangwa ariko ngo bakase video ye rero ni umuntu ufuka ibintu bikomeye ntiye umuntu ushikore ya interview yose boyirebye nari meze ngo tricky abasore bari kufiki ariko ubwo ngende ngo ngeze I'm going to go to the beef. Abantu bari kwandika Ben yagiye naye ku rukuta rwe nabagira ibyo yandika eh eh yagiye ku rukuta rwe nabagira ibyo yandika byabaye ikibazo gikomeye cyane ese ko numva mudashaka kuvuga nkaha bisebye Ben ati ngo time to save our beautiful game ni gihe cyo gutabara industry yacu game yacu nziza iteyemo nyine ibintu byose cy'amacenga n'amano no se ariko game yo harimo oja ariko moya je nibaza koko game cyangwa music nta limite ibigomba kugira ku buryo hagira umuntu uzakubwira ngo wowe muyango bihangane ngo the chase ni bazagutumire ngo urabona n'urugero rwa kanza eh uri kubyumva cyangwa ukaje kumva nk'umuntu araje aravuga ngo muyango ngo uzaje gukora interview ngo kwindi televiziyo ngo kwa kubera ngo bari hano ni mu bakeye babacu ibintu nk'ibyo ngibyo kandi mba numva music ari no limit kabisa ari ikintu gishobora gukorwa uko gishaka ntago ari ibanga kuba element ari muri ya ndirimbo igiye gusohoka si ikosa cyabaye ikibazo cyabaye ikibazo ntabwo bashaka ko asohoka asohora indirimbo asohora indirimbo ari kumwe n'abadiveriseri ariko se kuki ubise adiveriseri none se ubwo kuki ni iki cyatuma umuntu adakorana n'umuntu ndetse wangira nyanditse aba yatinze kwandikira umutima ubutera uko umutima utera ko ntiri isengesho ko Ah, chouchou de moi.
kare tubabwire niba ari ibintu muziko mwavuze ngewe nabyo ndi na uzahadi mwakomeza kwiyaha umenye ko awadia trudist ayoboye rwose ikiza narije trudist se ariko akubaza bebe mbwira trudist ni iki uzi kwita lazwa on prend le gobelet avec un or ou bien gobelet en plastique. En plastique. Ok. Et puis tu mélanges avec le bouillie. Le quoi? Le bouillie. Le bouillie. Avec du sucre. Okay. Et puis tu colloques. Okay. Oh. Tu bois. Tu tires ça, colloques, oui. Je suis yes, yes.